Dukomeje kwiga inyigisho z'umwuka wera w'Imana. Iki ni igice cya gatatu. Njyewe mwumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Karibu dukomeze twige. Turacyari kureba umwuka wera w'Imana, imbaraga z'umwuka wera w'Imana. Uyu mwuka wera w'Imana twahawe. Amen. Imana ishimwe. Amen, amen. Reka dusome Luka igice cya mbere. Luka igice cya mbere umurongo wa 35. Luka igice cya mbere, Nadia dusomere. Luka igice cya mbere umurongo wa 35. Luka igice cya mbere umurongo wa 35. Marayika aramusubiza ati, Umwuka wera azakuzaho, Amen. n'ibisumba byose zizagukingiriza. Mm. Nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Amen. Ngo marayika aramusubiza ati, uyu ni Mariya. Ngo umwuka wera azakuzaho, imbaraga z'isumba byose zizagukingiriza. Turacyari ku mwuka wera w'Imana. Ngo nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Aha ni hahandi marayika Gabriel yagiye kureba Mariya, agiye kumubwira ko azabyara umukiza, azabyara Yesu, azabyara umwana w'umuhungu. Hanyuma Mariya arumirwa. Mariya aramubwira ati, ibyo bintu bikaba gute? Yari yabyemeye kuko yarashubije ngo ndi umuja wa Nyagasani, ibyo uvuze bingirirweho. Arabyemeye, nta n'ikibazo. Ariko aravuga ati, ariko si ibyo bintu bizaba gute ko nta mugabo ngira? Aleluya. Ibyo bintu bizamera bite? Noneho ngo marayika aramusubiza. Aha rero kuri uyu murongo wa 35 niho marayika yamushubije ati, umwuka wera azakuzaho, imbaraga z'isumba byose. Ahangaha umwuka wera azakuzaho, imbaraga z'isumba byose. Ni ahangaha nashakaga. Zizagukingiriza. Nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Umwuka wera urema. Amen. Imana ishimwe. Uyu mwuka wera w'Imana, iyo umuntu yemeye akamutuza muri we, agenda akora ibintu bimwe n'ibindi. Urugero ni iri jambo dusomye. Agenda akora imirimo imwe n'imwe mu buzima bwacu, akahaba, akavuga, agakora, akarwana, akabana natwe, agakora muri twe, agakorana natwe. Muri buri domene yose y'ubuzima bwacu tubimenye ngo umwuka wera arahakorera. Twatangiye tureba umwuka wera icyo ari cyo. Tureba n'ahava, n'isezerano twaramuhawe. Ejo umwigisha aratwigisha, atwigisha kugira ngo twuzure uyu mwuka wera w'Imana. Icyo dusabwa kugira ngo izi mbaraga z'umwuka wera w'Imana zitwuzure, icyo tugomba gukora kugira ngo uyu mwuka wera w'Imana arushaho kuganza muri twe. Icyo bidusaba, biradusaba iki? Yatubwiye ku mbuto z'umwuka, nizo twiriwe twisengera uyu munsi. Muzi ko twiga none, ejo tukisengera. Uyu munsi ndagira ngo turebe amazina y'umwuka wera w'Imana. Nibidukundira turareba ku mirimo imwe n'imwe, nk'urugero rw'iri jambo nzanye y'umwuka wera w'Imana. Amen. Tugiye kureba amazina y'umwuka wera w'Imana. Ntago wagendana n'umwuka wera tutamuzi. Tumenye ngo ninde, yitwa nde. Nihagira n'uvuga iryo zina, uzajya uvuga ati, ndamuzi. Aleluya. Ndamuzi. No mu masengesho yacu tujye twatura ayo mazina ye, tumumenye. Imana ishimwe.
muri uko kumumenya rero bizatuma tutayoba, bizatuma turushaho guhishukirwa, kuko agenda yigaragaza mu izina rye. Imana igenda yigaragaza mu mazina yayo. Haleluya, Imana ishimwe. Izina rya mbere ry'umwuka wera w'Imana, amazina y'umwuka wera, izina rya mbere ni umufasha. Umufasha twahawe, aradufasha mu buzima bwacu. Uyu mwuka wera aradufasha. Ujye uvuga ngo mufasha we, ngwino ufashe. Mwuka wera umufasha. Nugera aho ukeneye ubufasha, jya ubwira umwuka wera ngo ngwino ufashe. Ni umufasha udufasha, akadufata amaboko. Haleluya, mu rugendo rwacu. Amen. Amen, amen, amen. Uyu mwuka wera tutamufite ntacyo twakwimarira, tutamufite ntaho twagera, tutamufite ntacyo twakwishoboza. Umwami ahimbazwe. Reka dusome Yohana 14 umurongo wa 26. Radiyo dusomere Yohana 14 umurongo wa 26. Niho nshaka, ariko nushaka kwerekwa 25 kugira ngo tubyumve neza. Umwami ahimbazwe. Amazina y'umwuka wera wandika irya mbere umufasha, aradufasha. ibyo mbibabwiye nkiri kumwe namwe, ariko umufasha aho. Haleluya. wa data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutse ibyo nababwiye byose. Amen, amen. Ariko umufasha, haleluya, uyu mufasha turamukeneye. Ntacyo twakwifasha, ntacyo twakwimarira, ntacyo twakwigezaho. Umwuka wera ni impano Yesu yaduhaye kugira ngo agende adufasha muri uru rugendo. Ntitwabyishoboza bakundwa, ntitwabivamo twebwe ubwacu. Ntibikunda habe namba. Imana nihabwe icyubahiro. Nibyemera umufasha atadufashije. Dukeneye uyu mufasha. Haleluya. Ijambo turi kugenderaho muri izi nyigisho riri mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere umurongo wa 8. Haravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu, Yudaya yose n'i Samariya kugeza ku mpera y'isi. Ntitwahaguruka ngo tujye kuba abagabo bo guhamya Kristo tudafite uyu mufasha. Ntibikunda. Nibikunda hanze aha barakureba. Ni ngombwa ngo tube twuzuye uyu mufasha tumufite, kugira ngo adufashe abo tugiye kuvugana nabo, abo tugiye kubwiriza, abo tugiye gushaka. Haleluya. Ataratwuzura ntibyemera. Tudafitemo ibimenyetso bitugaragaraho umwuka wera w'Imana, tudafite za mbuto ejo twaraye twize, ntibikunda. Icyampa tukemerera umufasha akadufasha, tukemera intege nke zacu, ko hari ibyo tutashobora. Twebwe turi mu isi y'ibifatika, dukeneye umufasha udufasha mu isi y'umwuka, kuko wazi byose, areba hose, akorera hose. Amen. Umufasha. Uyu mufasha iyo tumwemereye araganza. Uyu mufasha iyo tumwemereye arakora. Uyu mufasha iyo tumwemereye aratuyobora mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ndashimira Imana yaduhaye umwuka wayo ku buntu, nta kiguzi. Ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Bakundwa,
izi mbaraga turazikeneye. Nuko twemera tugaca bugufi, umwuka wera akadufasha akaganza muri byose. Haleluya. Yohana 15:26 nandi dusome. Yohana 15:26 naho twumve. Haleluya. umufasha naza woherereza ava kuri data, ari we mwuka w'ukuri ukomoka kuri data, azampa. Amen. Umufasha naza. Ese turemerera umufasha mu buzima bwacu ngaganze, ngakore, atuyobore, adufashe. Hari ibyo tutazi, hari ibyo tutakwishoboza bakundwa. Dukeneye umufasha muri iki gihe, mu rugendo rwacu rw'agakiza dukeneye umufasha, mu rugendo rwacu rwa gikristo dukeneye umufasha, mu rugendo rw'ubuzima uyu mufasha hose arahakorera. Ngo umufasha naza uwo nzaboherereza. Iyi ni impano twahawe, ngo uva kuri data, ava ku Mana. Ibyo twarabibonye aho umwuka wera ava. Amen. Nugera aho bigucanze, aho biduca, ujye ubwira umwuka wera ngo wamfashije aha hantu. Nugera aho abantu bagucanze, ujye ubwira umwuka wera ati mufasha we, wamfashije muri uru rugendo, wamfashije muri ibi ko njyewe binyobeye ko bincanze. Tumanike amaboko tumwemerera dufashe, aho kugira ngo tugende dukora amakosa. Haleluya. Ni umufasha. Irindi zina rya kabiri, umwuka wera ni isezerano. Twari twaramusezeranijwe. Haleluya. Ni isezerano. Imana rero yararisohoje kuri Pentekote. Reka dukomere Imana amashyi. Haleluya. Ryarasohoye kuri Pentekote. Ryarasohojwe isezerano. Isezerano ni isezerano yitwa sezerano. Haleluya, haleluya, haleluya. Imyandi ibyakozwe n'intumwa, dusomere igice cya mbere umurongo wa 5. Umwuka wera twari twaramusezeranijwe. Kuko Yohana yabatirishaga amazi, ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirishwa umwuka wera. Haleluya, haleluya. Mu minsi mike. Hano yari ataraza. Yari isezerano. Umwami ashimwe. Ni isezerano yitwa isezerano. Turashimira Imana yamuduhaye. Urakoze cyane. Turashimira Imana yamutanze kugira ngo azadufashe. Yasohoje iri sezerano. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 2 rimwe kugera kuri 4 naho hadusomere. Yaraje, ntago tugisenga tuvuga ngo uzaze. Oya, ubu turi kumwe nawe. Haleluya. Isezerano ryarasohoye, ahubwo turabyibuka ko twamubonye. Turabyibuka. Haleluya. Amen. Amen. Turabyibuka. Hanyuma tugashimira Imana. Turabyibuka ko dufite umufasha twahawe. Hanyuma tuganezererwa Imana. Turabyibuka ko tutagenda twenyine. Hanyuma bigatuma duhiririmba ibihimbano by'umwuka. Tugatambira Imana. Kristo asingizwe. Kristo ahabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Karibu hasome ibyakozwe n'intumwa igice cya 2 umurongo wa 1 kugera ku wa 4. Ari muri twe. Umutwe w'amagambo handitse ngo uko umwuka wera yamanukiye ku intumwa. Amen. Umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari hamwe
mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanya zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa umwuka wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko umwuka yabahaye kuzivuga. Amen. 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 Imana ishimwe. Uyu ni umwuka wera w'Imana utugabira, akaduha kuvuga mu ndimi, akagenda agaragaza ibimenyetso byerekana ko yaje, ko abantu bamufite. Yaramanutse muri forume y'ikirimi cy'umuriro, yaraje, ari muri twe. Ejo umwigisha yatubwiye ngo ari muri twe, turamufite. Uwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wese turamufite, ahubwo izi mbaraga kugira ngo zidukoreremo, zikore, icyo dusabwa ni iki? Ni uko tugira imbuto z'umwuka. Uyu munsi turimo turareba amazina ye. Aya mazina agenda yakoreramo, agenda ahaguruka ari umufasha, akaza akadufasha. Arahaguruka ari isezerano, amasezerano yacu natwe agasohozwa. Niwe uyasohoza. Ibyabereye mu nama y'ijuru, umwuka wera niwe ubitugezaho. Mwari mubizi bakundwa, niwe ubiduhesha. Haleluya. Umwami ashimwe. Umwuka wera kandi bamwita umwuka w'ukuri. Umwuka w'ukuri. Yohana 16 umurongo wa 13. Karibu dusomere. Yohana 16 umurongo wa 13. Haleluya. Uwo mwuka w'ukuri naza azabayobora mu kuri kose. Haleluya. Kuko atazavuga ku bwe, ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga. Kandi azababwira ibyenda kubaho. Amen. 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 Uyu mwuka w'ukuri ni ukuri. Uyu mwuka yitwa umwuka w'ukuri. Ni umwuka wera w'Imana. Ngo azabayobora ku kuri kose. Jya ubwira umwuka wera uti, mwuka wera wewe kuri kuzima, undinde ibinyoma, undinde abanyabinyoma, umpishurire ukuri. Ukuri ni Kristo, niwe kuri kuzima, kutarimo icyaha na kimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Ngo umwuka wera w'ukuri naza. Yaraje bakundwa, ari muri twe. Ahubwo biradusaba kumumenya, kumuhishukirwa, kumwizera. Ejo umwigisha yatubwiye ngo tugomba kumukunda, tugomba kumwizera, tugomba kumugira inshuti. Uyu mwuka wera w'Imana tumuzi, ukavuga ngo umufasha ndamufite, ukavuga ngo umwuka wera ndamufite. Umwuka w'isezerano, niwe sezerano risohoza amasezerano yose, rishoreye amasezerano yose. Ukavuga ngo uyu mwuka w'ukuri ndamufite. Haleluya. Umwami ashimwe. Uyu mwuka kandi bamwita umwuka wa Kristo. Haleluya. Abaroma 8:9. Abaroma 8:9. Umwuka wa Kristo. Karibu dusomere. Abaroma 8:9. Umwuka wa Kristo. Haleluya. Ariko mwebwe ntimuri aba kamere, ahubwo muri umwuka, niba umwuka w'Imana aba muri mwe. Ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo ntaba ari uwe. Amen. Umwuka utagira umwuka wa Kristo ni uyu mwuka wera w'Imana, kuko ni isezerano twahawe na Kristo. Kristo akatubwira ngo ava kuri data. Komera Yesu amashyi. Haleluya. Uyu mwuka wa Kristo yitwa umwuka wa Kristo. Imana ishimwe, yitwa umwuka wa Kristo. Data ahabwa icyubahiro. Wemeye kumuduha biciye hehe? Biciye muri Yesu Kristo.
Haleluya. Ntago tukiri aba kamere, ahubwo uyu mwuka wa Kristo iyo ari muri twe aratwuzura akatubatura mu bya kamere, akaduhagarika aho data ashima, aho ashaka. Iyo twamwemereye ngo atuyobore, tukagira za mbuto z'umwuka, turabatuka ku byari byaratugize ingaruzwamuheto, aratubatura mu byaha. Haleluya. Ariko umuntu utagira umwuka wa Kristo ntaba ari uwe. Bivuga ngo niba dufite Kristo, dufite umwuka we. Haleluya. Imana ishimwe. Umwami ahabwe icyubahiro, umwami yubahwe. Haleluya. Umwuka wera kandi akongera kwitwa nyine umwuka wera. Umwuka wera ni umwuka wera. Niba tuvuze ngo ni umwuka wera, twibuke ngo hariho n'umwuka mubi. Icyo tukimenye. Ibyakozwe n'intumwa 1:5. Dusome. Ndio maana gusakuza. Byakozwe n'intumwa 1:5. Ko Yohana yabatirishaga amazi, ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirisha umwuka wera. Amen. Umwuka wera w'Imana yitwa umwuka wera. Tumenye ngo habaho n'imyuka mibi rero. Icyo tukimenye, umwuka wera ava kuri Kristo, umwuka mubi akava kuri Satani. Icyo tukimenye, tujye tubasha kubisobanukirwa. Nitubona umuntu, tumenye ngo uyu muntu yuzuyemo umwuka wera w'Imana. Nureba umuntu uvuga ati uyu muntu nkurikije imbuto z'umwuka, uyu muntu harimo umwuka wa Satani. Haleluya. Tubashe kumenya ngo umwuka uyu muntu yuzuye n'uyu tugomba kumenya ngo uwacu ni umwuka wera, yitwa umwuka wera w'Imana. Akaba ari nawo udufasha dukoresheje za mbuto z'umwuka. Iyo tuzifite araganza muri twebwe. Haleluya. Ashimwe. Abaheburayo 10:29 haratubwira ngo ni umwuka utanga ubuntu. Uyu mwuka ni umwuka w'ubuntu. Haleluya. Karibu Abaheburayo 10:29. Kanswe ukandagiye umwana w'Imana, agakerensa amaraso y'isezerano yamwejeshe, agahemura umwuka utanga ubuntu. Ntimugire ngo azaba akwiye igihano gikabije cyane kuruta bya bindi. Umwuka w'ubuntu utanga ubuntu. Bwa buntu tubukesha umwuka wera w'Imana. Haleluya. Haleluya. Uyu mwuka atanga ubuntu. Umwuka wari yaje kudukorera, nta biguzi aduca. Yaje kuturwanirira, yatuzaniye nta biguzi aduca. Haleluya. N'ubuntu. Amen. Umwuka utanga ubuntu. Ubu buntu buva ku Mana bukatugeraho. Umwuka wera akabidusohozaho. Turashimira Imana. Biciye mu buntu bw'Igorogota, dufite umwuka wera w'ubuntu, utanga ubuntu, uduha ubuntu, duhera ubuntu, w'ubuntu n'ubuntu. Umwuka utanga ubuntu, umwuka w'ubuntu. Yubwira umwuka wera ngo nsukire ubuntu. Yubwira umwuka wera ngo umpere ubuntu, ungirire ubuntu. Haleluya. Ubuntu bwuzuye. Kutwemeza ibyaha byacu abikorera ku buntu, aratwihanganira. Haleluya. Iyo avuze ntitwumve, nta biguzi aduca,
aratwihangana. Ni ubuntu muri we turaruhuka, ahubwo turuhukira muri ubwo buntu. Ntacyo twabugura, ntacyo twatanga, ahubwo waduhera ubuntu. Haleluya. Irindi zina ry'umwuka wera bavuga ngo umwuka wera w'ubugingo. Umwuka wera w'ubugingo ni umwuka w'ubugingo. Haleluya. Abaroma 8:2. Imana isingizwe. Iyo ndi kuvuga ko umwuka wera numva umunezero, nkumva ahubwo naceceka ngatuza, nkajya mbanza nkabitekerezaho ndi njyenyine, nkabona kubumbura akanwa nkavuga, cyangwa se nkagumya ngatuza, nkagumya kubyumva, ngenda mbihishukirwa, ngenda mbaza, ngenda nsobanuza, ariko ndi njyenyine. Ukumva ituze riraje, ukumva ikirere kiratuje. Umwuka wera ndamukunda cyane. Akora imirimo mu buryo bumwe n'ubundi. Uhita wumva unezerewe, ugahita wumva ibyishimo. Haleluya. Umwuka w'ubugingo. Abaroma 8:2. Dusomere. kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Amen. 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 Haleluya. Umwuka w'ubugingo. Umwami ahabwa icyubahiro. Ibi bintu tugomba kubimenya kugira ngo tumenye uko tugomba kwitwara hamwe n'uyu mwuka wera w'Imana, kugira ngo tutamucumuraho, kugira ngo hatagira ibiducika, kugira ngo hatagira amakosa dukora, kugira ngo tutayoba, kugira ngo tutamuhusha. Tugomba kubimenya. Umwuka w'ubugingo. Haleluya. Umwuka wera w'ubugingo. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Umwuka wera w'ubugingo. Ntacyo twakwibashisha umwuka wera atadufashije, ntaho twakwigeza umwuka wera ataduhishuriye ukuri, ntaho twagera umwuka wera ataduhaye ubuntu, ntaho twagera umwuka wera adasohoje ibyasezeranijwe. Uyu mwuka wera tutamufite ntibikunda ngo azatweza adutunganye, ariko tugende twemye, kuko niwe wemeza iby'ibyaha. Haleluya. Niyo mpamvu bavuga ngo ni umwuka wera, bavuga ngo ni umwuka w'isezerano, akora mu masezerano, ni umwuka w'ukuri, atumenyesha Kristo, ni umufasha, aradufasha, ni umwuka wa Kristo, uva kuri Kristo biciye mu maraso ya Kristo, uva ku Mana tukawuhabwa na Kristo biciye mu mbabazi z'igorogota n'ubuntu bw'igorogota. Ni umwuka w'ubugingo. Haleluya. Haleluya. Ngo ni umwuka uduhindura abana b'Imana. Abaroma 8:15. Abaroma 8:15. Iki gice cyose cy'Abaroma urebye kivuga ku mwuka wera n'amazina y'umwuka wera. Nugirirwa ubuntu muri iki gihe turi kwiga inyigisho, iki gice cy'Abaroma uzagisome. Abaroma 8 nubwo twakizeho, zongera ugisome. Havuga nyine kuri aya mazina y'umwuka wera w'Imana, bavuga ku mwuka wera. Haleluya. Abaroma 8:15. Umwuka uduhindura abana b'Imana. Amen. kuko mutahawe umwuka w'ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana, udutakisha uti Aba Data. Amen. Amen. Asoma kuri 16. Haleluya. Umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Turi abana b'Imana.
Haleluya. Nk'uko tutahawe umwuka w'ububata udusubiza mu bwoba, ahubwo twahawe umwuka uduhindura abana b'Imana. Uyu mwuka ni umwuka uduhindura abana b'Imana, ngo udutakisha uti Aba Data. Nitwavuga ngo Aba Data, umwuka wera atabiduhishuriye, atabiduhaye. Niyo mpamvu bamwita umwuka uduhindura abana b'Imana. Haleluya. Uyu mwuka noneho ku 16 hararyoshye baravuga ngo umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Twahinduwe abana b'Imana kandi akahamya n'umwuka wacu ko turi abana b'Imana, arabitwemeza muri twe. Haleluya. Arabitwemeza uyu mwuka wera w'Imana. Noneho kuri 17 bakavuga ngo kandi ubwo turi abana bayo turi abaragwa. Wa mwuka waduhinduye utugeza ku kuba abaragwa, tukaraganwa na Kristo. Niba turi abana, ngo tubabarana nawe, ngo duhanwe ubwiza nawe. Amen. Ariko nashaka kuvuga hano ku mwuka wera. Kristo ahabwe icyubahiro wabiduhesheje. Aya mazina ujye uyavuga kwa kundi turi gusenga mu masengesho. Jya yibuka ushyiremo aya mazina. Mu ijuru bavuga ati uwo ninde usobanukiwe ibyo bintu. Burya hari ingingo ushobora kujyana, nta kibazo mu gusenga, ariko hari ijambo ushobora kuvuga ukanyeganyeza intebe y'Imana pe. Hari ijambo ushobora kuvuga uri gusenga, mu ijuru bakavuga ati kweri uriya azi yajya hariho, amaze gusobanukirwa. Imana isingizwe. Umwuka wera utanga ubuntu. Ukavuga ngo umwuka w'ubuntu, umpera ubuntu. Yesu yankweho ibyaha ku buntu, umpera ubuntu. Reka dukomere umwuka wera amashyi. Haleluya. Komera umwuka wera amashyi. Aya mazina ujya wibuka uyavuga uri gusenga, kwa kundi uri gushyira hamwe amagambo usenga. Jya wibuka nuhamagara umwuka wera, yuhamagara ati mwuka w'ubuntu, ndabizi uri muri nge, ariko ndagira ngo ukore ubuntu bwawe bunzenguruke. Umwuka w'ubuntu umira indi myuka yose yari yaranyicariye. Umwuka w'ubuntu umira indi myuka yose yari yaraguzwe. Bya bintu byose baguze bagatekera ku muntu, we kumubuntu ahitaza miru nk'uko inzoka ya Mose yamize ya Farawo, nta kiguzi. Niyo mpamvu abakristo tugomba kugenda turuhutse, turuhukiye nyine muri ubwo buntu. Relax. Haleluya. Imana ishimwe yaduhaye umwuka wayo ku buntu. Reka turebe ku mirimo y'umwuka wera w'Imana. Twabonye umwuka wera ari iki, aho ava, ninde, aturuka he, uko twamubonye. Hanyuma ejo tubona kugira ngo uyu mwuka wera akorere muri twe, umwigisha watwigishije ejo aratubwira ngo tugomba kuba dufite imbuto z'umwuka. Hanyuma uyu mwuka akabona ahakorera, akabona uko aganza muri twe, akabona uko atwuzura. Uyu munsi tubonye amazina y'umwuka wera n'imirimo y'umwuka wera w'Imana. Imirimo y'umwuka wera w'Imana rero ni myinshi, sinayivuga ngo nyirangize, ariko ngiye kugenda mvugaho mike. Imirimo y'umwuka wera w'Imana tugomba kuyimenya, tukamenya ko uyu mwuka wera arakora. Umwuka arakora, Data arakora, kuko twabonye ko ari umwuka wa Data. Haleluya. Uyu mwuka arakora. Tugomba kumenya imirimo ye. Nugera muri iyo domene, muri icyo gice, ujye umenya ngo ndatabaza umwuka wera. Ndi mwuka wera ngwino ukore hano. Imbaraga nizikubananye. Jya ubwira umwuka wera ngo ngwino ukora. Nubogera hano jya ubwira umwuka wera ngo mbanzirize yukore mu mitima yabo. Haleluya. Arakora. Mu kumenya imirimo y'umwuka wera w'Imana, icyambere ni ukumenya ngo umwuka wera akora mu ijuru, mu isi y'umwuka akoramo. Umwuka wera agakora mu isi y'ibifatika hano twebwe arahakora. Umwuka wera arakora kuko akorera muri twe nyine. Haleluya. Akoreramo, akorera muri twe.
akorera muri twe. Haleluya. Kandi n'icyanditswe kibikubwira, kubera ko atuye muri twe. Abakorinto ba mbere 6:19. Abakorinto ba mbere 6:19 kugeza kuri 20. Hadusomere. Haleluya. Uyu mwuka wera w'Imana tubimenye akomoka ku Mana. Bivuga ngo mu ijuru akorerayo, mu isi y'umwuka akorerayo, hanyuma kandi mu isi y'ibifatika. Reka uze wumva ahantu ari. Karibu dusomere. Mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, wo mufite wavuye ku Mana? Haleluya. Kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge, kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Komera Imana amashyi. Haleluya. Umwuka wera akorera mu mibiri yacu, akorera mu isi y'ibifatika bakundwa. Mu isi y'ibifatika akorerayo. Ngo mbese ntimuzi yuko imibiri atuye mu mibiri yacu. Niyo mpamvu tugomba kurinda imibiri yacu, ikaba imibiri ihimbaza Imana, ikaba imibiri iramya Imana, ikaba imibiri irimo za mbuto z'umwuka, cyangwa se ikora za mbuto z'umwuka, hanyuma umwuka wera akaganza akicaramo. Haleluya. Agatura muri twe. Umwuka wera rero akora muri ubu buryo, mu buryo bw'umwuka, mu bijyanye n'ijuru, cyangwa se mu isi y'umwuka. Agakora mu isi y'ibifatika, arimo twebwe tuba mu isi y'ibifatika, kuko ibyacu bisaba ngo tubikoreho tubirebe mu isi y'umubiri. Ari mu mubiri wacu, atura muri twe, akorera muri twe, agendera muri twe, aba muri twe. Haleluya. Noneho no mu isi aho mu mwijima agerayo. Harigeze umva Imana ikubwira ati mwana wa, izi kuzimu zazikutse. Uwo ni umwuka wera. N'izi kuzimu ziteranye, aho hose umwuka wera agerayo. Ntahahishwa, nta na hamwe. Haleluya. Hose arahakorera. Noneho tutaba inshuti n'umwuka wera ni hehe? Akatumenyera iby'ijuru, akatumenyera ibyo mu isi, ndetse n'izi kuzimu naho zazikuka, umwuka wera akaba hatubereye. Urumva atayaba inshuti nziza? Haleluya. Urumva atadufasha kugendera urugendo ntitunanirwe? Urumva atatubereye itabaza, akadufata amaboko, akadufasha tumwemereye? Ntawe azafate ku ngufu ngo nyaboneka ngo mu isi y'umwuka reka ngufashe. Urabizi neza ko ari muri twe. Ahubwo iyo tumwemereye, agenda yaguka, agenda yigaragaza, agenda uko turushaho gusenga, gusoma ijambo, kumushaka, kugira inyota, kumunyotera, ukamubwira ngo mwuka wera ndakwifuza. Ibyo bintu abikunda kubi, kumugaragariza kumukeneye. Haleluya. Mu isi bifatika arahakorera. Aha uko ari hatatu tubimenye ngo arahakorera. Noneho muri iyo mirimo rero agenda akora, yaba ari mu buryo bwose, yaba ari mu isi y'umwuka, yaba mu isi y'umubiri, yaba ari aho hasi n'izi kuzimu iyo zazikutse, arahakorera. Kuko iby'umwuka bikurwaho n'umwuka w'Imana. Mwari mubizi mu gusenga. Iby'umwuka, umenya ngo umwuka runaka waguteye, hamagara umwuka wera w'Imana. Iby'umwuka birwanirwa mu mwuka. Umenye ngo uriho ibintu by'amagambo by'imivumo, fata ibyanditswe, ukoresha ijambo ry'Imana, ujya mu ijambo rikurwaho n'irindi. Haleluya. Nuko umuntu asenga, umenye ngo ni umwuka. Jya mu isi y'umwuka, umwuka wera turamufite. Umenye ngo ni iby'amagambo, hagurukana ibyanditswe byera, usenga Imana. Umenye ngo ni umuriro, hagurukana umuriro w'Imana, umuriro w'umwuka wera w'Imana. Haleluya. Wamaze gusobanukirwa neza ibyo urwana nabyo, ugomba guhita ubijyana nyine muri iyo domene birimo. Amena. Imana ishimwe. Umenye ngo ni abantu bajyane kuri Yesu, bajyane ku Mana. Imana niyo yabaremye.
uvuga ati witeba abantu ndabakuzaniye n'abawe. Nuko bigenda. Buri deparito muyijyanamo ibyayo, buri domene uyijyanamo ibyayo. Ugomba kubanza kwanariza ikibazo mbere yo gusenga, ukamenya ngo ahangaha ibi bintu ndabijyana hehe. Niyo mpamvu uziyumvira umuntu ari kwisengera mu ndimi. Kubera iki? Yamaze kubona ko ibyo bintu we atajya kuri guhangana nabyo, akavuga atoke vayo hano rero, mfite aho ndwanira abantu batazi, mfite aho ndwanira. Satani waje uri umwuka, n'ubundi urahura n'umwuka mugenzi wawe. Haleluya, haleluya. Ibyo bintu ndabikunda rero, kuko uhita ubona neza gutsinda kw'Imana yacu, kunesha kw'Imana yacu. Imana ishimwe. Turacyareba imirimo y'umwuka wera. Umwuka wera arazura, umwuka wera arazura, umwuka wera arazura. Abaroma 8:11. Karibu dusomere. Uyu mwuka wera arazura, nicyo duhereyeho. Arazura. Haleluya. Abaroma 8:11. ariko niba umwuka we yazuye Yesu aba muri mwe, Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubw'umwuka wayo uba muri mwe. Amen. Komera Imana amashyi. Haleluya. Uyu mwuka wera aratuzura, aratuzura. Nubona aho ugiye gupfa, nubona aho upfiriye ahantu, ujye ubwira mwuka wera uzura, ngwino unzure, zura umutwe wanjye ndabizi urazura. Imirimo y'umwuka wera ni myinshi, iyo ndi buvuge ni mike cyane, kuko nababwiye ngo akora hose muri ibyo bice uko ari bitatu abikoreramo. Uyu mwuka rero arazura, umwuka ararema. Niryo jambo nahereyeho. Elohim, Imana irema, ndarikunda, bikunda cyane, ndahakunda. Luka 1:35. Ararema, ntituhasubiramo, twahasubye tugitangira. Hanyuma umwuka wera araduha. Mika 3:8. Dusomere. Umwuka wera araduha iyo dusabye, araduha. Muri bukaje muri twakuza amasengesho yo gusaba Imana, umwuka wera araduha yemwe bakundwa. Haleluya, amena. Karibu. Mika 3:8. ariko njyeweho nuzuye imbaraga n'ubutabera n'ubutwari, mbihawe n'umwuka w'Uwiteka, kugira ngo menyeshe Yakobo igicumuro cye na Isirayeli icyaha cye. Amen. Mbihawe nande? Mbihawe n'umwuka w'Imana, mbihawe n'umwuka wera. Haleluya. Nuvuga ngo umwuka wera araduha. Ntukagira ubwoba bwo gusaba. Umwuka wera araduha, aduha amahoro, aduha ubuzima, aduha ihishurirwa, aduha impano z'umwuka ntituzigeramo. Haleluya. Umwuka wera araduha. Imana ishimwe. Aduha ubuzima. Imana yacu yubahwe. Nkunda umwuka wera w'Imana. Araduha, aduha ibidukwiriye. Umwuka wera w'Imana araduha, aduha amahoro. Umwuka wera w'Imana araduha, aduha kubasha kunesha icyaha. Umwuka wera w'Imana aratanga. Haleluya. Ndashimira Imana yaduhaye umwuka wayo ku buntu, nta kiguzi, nta kiguzi bakundwa. Abaroma 8:27. Abaroma 8:27. Umwuka wera mu yindi mirimo akora aradusengera, aradusengera yemwe. Haleluya. Mu mirimo y'umwuka wera, iyi mvuze ni mike cyane. Umwuka wera arakora cyane, aradusabira. Karibu.
kandi irondora imitima izi ibyo umwuka atekereza, kuko umwuka asabira abera nk'uko Imana ishaka. Amen. Komera umwuka wera amashyi. Umwuka wera aradusabira. Nuzajya ugera ahantu ukabona ufite n'akazi kenshi, yenda wari ukwiye guhagarara ukavuga, jya ubwira umwuka wera ngo nsengera, jya umubwira ngo nsengera. Turi kumwe n'ibyo ndi mu masengesho, ariko ndi kubona ahantu ndi babaye busy, bitumye ntabakonsantre neza. Vayo dufatanye. Haleluya. Nsengera. Nugeraho intege zicitse gishoboye gusenga, bwira umwuka wera ngo nsengera, mvugira ibikwiriye, ngezaho amagambo nshira, ngezaho numva imbaraga zishize, nsengera. Haleluya. Uzumva nihiminiho. Ujye wumva umuntu iyo wimenyereje ibyo bintu, ujye wumva umutima w'amasengesho aradudubiza, wumva indirimbo ziraje, wumva ikiyanditswe kiradudubije muri wowe. Umwuka wera aradusabira bakundwa. Ntukajye ubura kudasenga nugera intege zicitse. Data arabizi ko turi mu isi y'umubiri, ariko umwuka wera tumubwiye ngo umwuka wera unsengere, ngwino unsengere hano, ngwino unsengere mbuze icyo mvuga, ngwino unsengere hano, mpaguhishukirwa amenye uko ndi busenge, ngwino umvugire dore mbuze ijambo. Umwuka wera araza akabikora. Haleluya. Reka ndekera aho ngaho. Twabonye umwuka wera araduha, umwuka wera ararema, umwuka wera utuzura, umwuka wera aradusengera. Muzeho imirimo ine niba atari 5, ariko ndakomeje ko atari ibingibi gusa. Umwuka wera akora byinshi, atwemeza iby'ibyaha byacu. Haleluya. Umwuka wera w'Imana araduhishurira ibihishwe. Umwuka wera w'Imana aratuyobora, n'umuyobozi. Umwuka wera w'Imana n'umuhoza. Hari irindi zina nibagiwe, irindi zina ry'umwuka wera w'Imana. Umwuka wera ni ingwate. Ndashimira umwuka wera ukinzaje. Umwuka wera ni ingwate. Abakorinto ba 2:5. Abakorinto ba 2. Umwuka wera ni ingwate. Amen. Akomeza. Imana niyo yaturemeye iyo ngiyo, ndetse duhereye umwukaho ingwate. Amen. Yaduhereyeho umwukaho ingwate. Ni ukuvuga iki? Satani hari ahantu atarenga bakundwa. Mu mazina y'umwuka wera ni ingwate. Iri zina narengibagiwe. Ni ingwate. Ndashima umwuka wera urinyibukije. Ni ingwate. Ni ingwate, hari ahantu atarenga. Twari tubizi abari muri Kristo Yesu, hari aho Satani atarenga. Kubera iki? Dufite ingwate. Ingwate yaratanzwe. Ingwate turayifite. Komera Imana amashyi. Ingwate. Haleluya. Niyo mpamvu tutagenda n'ubwoba. Ingwate irahari. Niyo mpamvu tuvuga ngo mu izina rya Yesu harupfere kuri uyu muntu, rukamure kuri. Ingwate irahari. Haleluya. Mu izina rya Yesu iki kubera iki? Ingwate yaratanzwe. No mu Efeso barabivuga. Efeso igice cya mbere kuva kuri 13 kugera kuri 14. Hadusomere twumve. Uhere kuri 13 niho byumvikana neza. Haleluya. Niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri, ari ryo butumwa bwiza bw'agakiza kanyu, kandi mumaze kwizera niwe washyizemo ikimenyetso, ari cyo mwuka wera mwasezeranyijwe. Uwo twahawe ingwate yo kuzaragwa wa murage kugeza ubwo ab'Imana yaronse izabacungura. Ubwiza bwayo bushimwe. Amen. Ngo uwo twahaweho ingwate yo kuzaragwa wa murage. Haleluya. N'uyu umwuka wera yatanzweho ingwate. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Uzumva bera basenga bakavuga ati Imana wigwatirize, ngezaho ngo naniwe ngezaho mbuze icyo nkora. Nahangahe ingwate umwuka wera araza kwigwatiriza. Haleluya. Umwuka wera arigwatiriza ku buzima bwacu. Twari turangiye, byari biducikiyeho, byari birangiye ubwacu.
ariko umwuka rero akaza akigwatiriza, tukabona turahacitse, tukabona turagiye, tukabona turambutse, tukabona birakunze, turi amahoro. Rero ingwate irahari, ingwate ijyamo, ariyo mwuka wera w'Imana. Niyo mpamvu bita umwuka wera ingwate. Haleluya. Ndashimira Imana yemeye kudutangira ingwate ku buntu. Ndashimira Imana yatanzeho umwuka weraho ingwate ku bwacu, ngo Imana niyo yaturemeye iyo ngiyo, ngo ndetse yayiduhereyeho umwuka ho ingwate, ni ku buntu. Turashimira Imana. Mumenye ngo umwuka urakora imirimo mu buryo bumwe n'ubundi. Ibi navuze ni bikeya. Aya mazina y'umwuka wera ni ayangaya. Haleluya, agera kuri 7 niba atari 8. Ni 9. Twabonye umwuka wera wa Kristo, tubona umufasha, tubona umwuka wera, tubona umwuka w'isezerano, tubona umwuka w'ukuri, umwuka utanga, umwuka w'ubugingo, umwuka uduhindura abana b'Imana, umwuka twahaweho ingwate. Haleluya. Imana ishimwe. Reka twisengere. Gira icyo ubwiye Imana, gira icyo ubwiye Data wa twese uyu mwana. Haleluya. Mana turagushimiye, turagushimiye Mana nzima, turagushimiye ko waduhaye umwuka wera, ukaduha umwuka wera wa Kristo. Turabigushimiye Mana, turabigushimiye ko waduhaye umwuka umufasha wo kudufasha biciye muri Kristo. Ntituri twenyine muri iyi si, ahubwo dufite umufasha. Turagushimira ko twahawe umwuka wera, ni umwuka muzima, ni umwuka ukora ibyiza, ni umwuka, haleluya, udufasha natwe tukagenda twera. Turagushimiye Mwami. Ni umwuka w'isezerano. Haleluya. Isezerano ryarasohojwe. Umwuka wera yaraje, uri Imana itabesha, twabihamya. Uri umwuka wera w'isezerano, natwe amasezerano yacu urayasohoza. Turagushimira mwuka wera w'Imana, umwuka w'ukuri, we kuri kuzima, ni wowe utwemeza iby'ibyaha, ni wowe uduhishurira Kristo, ni wowe utumenyesha Kristo, ni wowe udusobanurira Kristo, ni wowe utuma tumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana, ni wowe udusobanurira ubwo bwiru. Turagushimiye mwuka w'ukuri, umwuka utanga ubuntu. Ntacyo tugura, ntacyo twabona dutanga ngo tubone ubugingo, ntacyo twabona dutanga ngo tubone ubuzima muri Kristo, ngo tuba baraganwa na Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Icyubahiro kibi cyawe, umwuka w'ubugingo. Haleluya. Natwe dufite ubugingo, dufite ubugingo buhoraho, tubiheshejwe na Kristo. Haleluya. Tugakomeza urugendo kubw'umwuka w'ubugingo, akatuyobora kugukiranuka, kugukora ibyiza. Umwuka uduhindura abana b'Imana, n'uyu mwuka utumurikira, ukatuvana mu mwijima, ukatwicaza mu mucyo. Haleluya. Andi Imana itureba ikatwishimira. Haleluya. Ni umwuka w'ubugingo udushyitsa ku bugingo buhoraho, ni umwuka uduhindura abana b'Imana. Oh haleluya. Utugira ab'Imana. Zaburi ya 2:7 ngo kuva uyu munsi ndakubyaye, tukakira Kristo tukavuka bushyashya. Haleluya. Tukemera gupfana na Kristo tukazukana nawe. Haleluya. Kubw'imbaraga z'umwuka wera w'Imana. Ndagushimira Mwami, ndagushimira Yesu, ndagushimira Data ko watanze ingwate ku bwacu, wadutanzeho ingwate. Haleluya. Dufite ingwate, ingwate. Haleluya. Tutakamburwa, dufite ingwate yo idakangwa n'ibihe, dufite ingwate idahindurwa n'ibihe, idahindurwa na ekonomi, idahindurwa n'ibiciro. Haleluya. Dufite ingwate ihoraho, dufite ingwate itananirwa, dufite ingwate y'igiciro cyinshi. Haleluya, haleluya, haleluya. Turagushimiye Mwami, turagushimiye. Wewe mufasha mwiza, mwuka wera, ndagushimiye. Ibyo wakoze ni iby'imbaraga. Turagushimiye mwuka wera, turagushimiye. Habwa icyubahiro, singizwa.
icyubahiro kibi cyawe mwami. Amen. Akomera umwuka wera amashyi. Haleluya, haleluya. Icyampa tukemerera umufasha. Icyampa umuntu wese akavuga ngo umufasha nongeye kubyumva. Si uko tutari twarabyumvishije, ahubwo twemerera umufasha adufashe. Si uko tutari twaramenye ko ari umwuka w'ukuri. Tumwemere niwe kuri kuzima. Tumukunde. Ejo niko batugishe, tumukunde. Niwe uzatugeza ku bugingo buhoraho. Haleluya. Tumwemere niwe utanga ubuntu bw'ukuri. Tumwemere ni umwuka w'isezerano. Haleluya, haleluya. Amen. Inyigisho yacu irangiriye hano, tugiye gusenga. Hari agakorasi nkunda cyane kavuga ngo yadutuye imitwaro yaduhetamishaga, none tugenda twemye. Oh, yadutuye imitwaro yaduhetamishaga, none tugenda twemye. Haleluya. Yadutuye imitwaro yaduhetamishaga, none tugenda twemye. Bakundwa, yadutuye imitwaro yaduhetamishaga, none tugenda twemye.